Ihohoterwa, iyo bavuze ihohoterwa rishingiye ku gitsina, nkanjye nka Leonard, numva igihe cyose umuntu akoreshejwe imibonano mpuzabitsina ku gahato, akayikoreshwa atabyishimiye cyangwa se nta ruhare abigizemo atabishaka. Ni ukuvuga igihe atabikoze yishimisha cyangwa se agamije indi nyungu, ahubwo akabikora kubwo abihatirijwe n'umuntu bari kuyikorana. Iri hohoterwa rishingiye ku gitsina akenshi riba hagati y'umukozi n'umukoresha we, aho umukoresha ashobora kuyikoresha umukozi we amukangisha ko ashobora nko kumwirukana, aho umuntu ashobora guha umuntu uri mu bibazo by'ubukene amafaranga kugira ngo baryamane cyangwa se bakora imibonano mpuzabitsina, ahubwo we atabyishimiye. Ibi nanone bishobora kubaho hagati y'umurezi n'abarera, nanone bikabaho hagati mu ngo z'abantu abashakanye, aho umugabo ashobora gukoresha imibonano mpuzabitsina umugore we ku ngufu we atabishaka. Iryo ni ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Icyo uwakoze ihohotera rishingiye ku gitsina, icyo twamukorera, biba byiza tumuhaniye muri sosiyete kugira ngo n'abandi babibone, aganirwa mu ruhame ndetse bikamuviramo isomo, n'abandi bose bari bafite ibyo bitekerezo bibi bakaba bashobora kubireka kubera ko babonye ko mugenzi wabo yahaniwe mu ruhame. Hanyuma uwakorewe ihohoterwa rishingiye ku gitsina, we numva agomba guhura n'abantu bashinzwe ubuzima bwo mu mutwe, kuko umuntu aba yahungabanye akabanza akaganirizwa. Ikindi, inzego z'umutekano zikamuba hafi na wa muntu nawe agahanwa, kuko iyo uwakoze ihohoterwa, uwahohoteye iyo ahanwe, uwahohotewe biramuruhura kuko aba yumva ko wa muntu mubi cyangwa se cya kibazo cyariho cyavuyeho. Icyakorwa kugira ngo ihohoterwa rishingiye ku gitsina ricike, hagomba kubaho kuganiriza abantu bakumva agaciro k'imibonano mpuzabitsina, kuko imibonano mpuzabitsina ntabwo ari ikintu gikorwa ku ngufu. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, hagomba kubaho kumvisha sosiyete ko umuntu agomba guhabwa uburenganzira bwe, hanyuma nabo bagiye bakora ayo makosa bagahanirwa mu ruhame. Ibyo bibayeho, abantu icyo kibazo numva cyacika burundu. Uwabikoreye nawe akumva ko igitsina gore, niba bibaho ko n'umuhungu ashobora gukorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina, ariko akenshi bibaho ku gitsina gore, nicyo kenshi gikorerwa iryo hohoterwa. Iyo rero we warikorewe, umuntu aba afite uburenganzira, agomba kumenya ko nk'Abanyarwanda cyangwa se ikiremwamuntu muri rusange dufite uburenganzira, nta muntu ugufiteho uburenganzira bwo kugukoresha ibintu udashaka ku bw'inyungu ze cyangwa se ku zindi mpamvu. Wowe niba kugira ngo iki kibazo gicike burundu, numva abantu tugomba kumenya ko nta muntu wagukangisha gukora ibintu udashaka ku bw'inyungu runaka. Ijambo uburinganire ni ijambo dukunda gukoresha mu Kinyarwanda, ariko kugira ngo tubyite neza twabyita ubwuzuzanye. Uburinganire, ndabivuga mu bwuzuzanye nibwo biri bwumvikane neza, ubundi ntabwo abantu bashobora kuringanira, ahubwo abantu baruzuzanya. Hari abantu benshi bafata ubwuzuzanye, uburinganire bakabikoresha uko bitari, aho usanga abantu batandukiriye bagata umuco ndetse n'inshingano zabo, aho abantu benshi bumva ko uburinganire ari uko umugabo n'umugore bakora ibintu bimwe, ari uko hafi yo kumva ko n'umugabo nawe yatwita mu mwanya w'umugore, ariko umuco ntabwo ari kubitwemerera. Uburinganire ni cya gihe umuntu yuzuzanya na mugenzi we bari kumwe, bakuzanya muri byose, bakuzanya mu iterambere ry'umuryango. Ariko hari benshi bumva ko niba ari uburinganire, umugore azagenda agasinda, umugore azagenda akaryama, umugabo agateka, umugore azagenda akaryama, umugabo agakoropa mu nzu, umugore azagenda akaryama, umugabo akaba ari we uhindurira umwana amapampegisi n'ibiki. Ibyo ntabwo ari byo. Uburinganire byagombye kuba ubwuzuzanye. Niba umugore ahuze cyane, umugabo ashobora kubikora kubera ubwumvikane buba buri mu rugo. Niba umugore ananiwe, arakuriwe, nta kibazo, umugore yateka, umugabo yateka purito, umugabo yasasa, umugabo yakora ibyo bintu. Mu gihe cyose umugore ananiwe, adahari se n'izindi mpamvu, ariko ntabwo ari byiza ko bituma ubwuzuzanye cyangwa se uburinganire butuma abantu bata umuco. Byakabaye byiza rero tubifashe gutyo. Akenshi ruswa ishingiye ku gitsina igaragara mu kazi, igihe abantu babiri bagiye guhurira mu kazi, ni umuhungu n'umukobwa, akenshi bagafavoriza umukobwa, akamubwira ko
kugira ngo abone ako kazi ko ataragakwiriye, ariko kugira ngo akabone agomba kubanza kuryamana n'abakoresha. Iyo aba ari ruswa ishingiye ku gitsina. Cyangwa se urimo uraka serivisi runaka kugira ngo serivisi yawe yihutishwe, ukarema ubucuti hagati yawe n'umuntu uguha iyo serivisi. Hanyuma muri uko kurema ubwo bucuti, kuko nta kindi uba wamuha, abenshi batanga igitsina kugira ngo uhabwe serivisi utari ukwiye. Mu kazi cyane cyane niho bikunda kugaragara, aho usanga abantu binjira mu kazi batagakwiye, ahubwo ari uko baryamanye n'abantu bagiye kuzabera abakoresha, cyangwa se bari bafite ubushobozi bwo gutanga iyo myanya. Hari naho bibaho umuntu akagira icyo kibazo, ahubwo aba ahohotewe, akaryamana n'umukoresha we, akaba atanze ruswa ishingiye ku gitsina, ariko yenda atanabishaka, atazi ko ari ruswa ari gutanga, ariko yanga ko bamwirukana mu kazi. Hari n'ababa babikora kubera ko ari umunebwe mu kazi, kubera ko akazi atagakora neza, ariko akemeza kuryamana n'umukoresha we kugira ngo batazamwikura mu kazi, cyangwa yakumva ko hagiye kubaho guhindura abakozi, hagiye kubaho impinduka mu kazi, agahitamo kuryamana n'umukoresha. Iyo aba ari ruswa ishingiye ku gitsina.